Monsieur le Président par intérim du Conseil constitutionnel, Mesdames et Messieurs les Présidents d'institution, Mbere yo gutangira ikiganiro reka nkuterekere ugihumeka maze nkwifuriza isabukuru nziza mu gihe umaze umwaka ku butegetsi. Aho kenshi urira uririmba indirimbo zibuza Abanyafurika gusinzira no guhunukira nyamara uyu mugabane mwiza wakubyaye wugarijwe n'ibisambo muvukana birimo ibyiba bikanica abo bavukana. Ikikubabaza kenshi mba nkibona kikaba ko ibyo benshi muri bo babikora mu nyungu z'ibihomora mvamahanga n'udutsiko n'udutsinda duto twabo, bigatuma babamba kandi bagatamba amamiliyoni y'abavandimwe beza b'Afurika barimo abapfa bazize inzara nyamara munsi y'itaka bashyingurwamo huzuye ubutunzi bukiza abahandi abahabicira isazi mu maso. Ni nuko inkongoro zo mu butayu n'amafi yo mu nyanja ngari byabyibuhijwe n'imibiri y'Abanyafurika benshi bahunga iwabo nyamara disi abo ntabwo ari bamwanga mwabo, ahubwo hari benshi bamaze kuba bamwanga mwabo bageze hakurya iyo kure y'amazi abica, maze batangira kwikomanga mu gatuza ngo batashye muri paradizo bagahora bafata iwabo nk'ikuzimu ngo ni habi. Cyokoza nabo simbarenganya bigishijwe kwiyanga no kwanga iwabo. Hari abandaha rero babaye impunzi iwabo cyangwa mu baturanyi, abandi ntibazi uko uburezi bwiza busa kugeza aho ibiganza bya gakoze bigatunga benshi babirambura basabiriza bagasaba kubo bakabaye bafungurira. Ibyo urabizi kundusha igihugu yoboye gifite inzira karengane muri ibyo byiciro byose. Maze rero mbere yo kuguha intashyo zanjye no kukwifuriza isabukuru nziza, unyemerere aho wicaye utekerereza Afurika nziza ibyiza uko yagira amahe n'amahoro amahundo n'amafufu. Nka kumwe kari n'ijabo ajya bivuga unsezeranye neza ko ibaruwa nkwandikiye uza kwinyuzama amaso kandi nizere ko utamburira umwanya kuko ikubiyemo urukundo rw'ikiremwa muntu muri rusange n'ishyaka ryo kubatura Afurika iraho umwanzi ashaka, nyamara ifite byose ngo igire ijabo n'ijambo kumwe abirwanda babiririmba. Ntutegereze guhura n'urufaransa rwinshi nkubwira ngo j'insiste, je persiste et je signe, les ennemis de l'Afrique ce sont les Africains. Oya rwose, nta nubwo nkusubiriramo ibyavuzwe na Tiken Jafakori agira ati "Ils raison partager le monde sans nous concerter, sans nous demander, sans nous aviser." Ibyo ndabizi kubyumva neza ariko ngenda kubwira mu Kinyarwanda kandi ucyumva utuje kuko narwo n'ururimi rwiwawe. Erega Abanyafurika turumwe. Maze rero mboneyeho kwisegura ko nabaye nk'uwinjiye mu ibaruwa ntarakwifuriza isabukuru nziza mugabo mutari kutari gito, Bwana Kapiteni Ibrahim Traore. Isabukuru nziza y'umwaka umaze ku butegetsi inshuti kandi rungano Kapiteni Ibrahim Traore. Mbibaze mu gihe umaze ni gito ariko ibikorwa byawe n'ibitekerezo werekanye bituma nkubona nk'urambye ku butegetsi. Rambaramba kandi urambire kubona ibyiza Imana y'i Rwanda guhundagazeho ubugingo n'uburame, ikuzuze ubwema n'ubwenge maze kuvuba kugeza iteka ryose ijye yirirwa iwagadugudu mbere yo gutaha i Rwanda. Ishuke mwene Imana. Ntunyumve nabi ngo ndakuragiza Imana y'i Rwanda, Imana mvuze ntitandukanye n'iyo wumvise kandi usanzwe uzi. Imana y'i Rwanda burya ni Imana y'umutima kandi n'ingari kurusha u Rwanda rwose, ntiwikange. Nimwe niyo usenga. Nubwo bayihaye andi mazina ari mu nyungu za bene wacu biyo mu ishyanga rya kure baducinyiza bakanaducinyagaza, ariko burya Imana yabo n'iyacu ntibitandukanye. Gusa nyivuze nk'umwihariko kuko iyabigendana n'urupfu kandi yacu ntihemuka ntiyica. Maze rero Imana mbwira si nk'imwe yo hakurya iriya yica, iyitanga imvura n'imbuto n'uburinzi kubikunda, izavubura imigisha itagabanyije ku byo uzerekezaho umutima n'amaboko. Ikiganza kizacigatira inkota bagamije kuyigucumita mu cyico kizacika igikumwe nyikiriyeho iteka kandi ubyizere. Ururimi rwanjye ruraroga kandi rukagaba, ntawe navumye ngatere ibimere nta n'umwe nasabiye neza ngo umurima wuzemo ibyonnyi. Kandi ubwo ubutaka bw'abakwifuriza inabi buzagumbe kandi bukayuke, imvura nibugwaho busurwe n'isuri kukumbe byose maze hasigaragasi, kandi izuba niryaka rizabashyushye bushyuza cyangwa butanura nirishaka ribatwike bushyamba. Rambaramba Kapiteni Traore mwene Mana. Ubwo umwenyuye noneho ubwo nizeye ko wishimye, ntiza akanya gato nkuramburira ibaruwa yanjye kandi rwose si ndende. Nutanaryoherwa unyihanganire, nakuzimaniye ibyo naguteguriye mbivanye ku rukundo ntagamije amashimwe. Bwana Traore, iminsi ibaye 365 ugeze ku butegetsi. Umunsi uhirika mushuti wawe Polo Ahindamiba Sandawogo, naratunguwe nuzurwa n'akajinya n'akajinyori. Niva inyuma ndakunenga ndagutuka, nkwita agasambo kahubiye ubutegetsi katazanabasha kurinda, nkwita akajiji gakiri igisubugi bw'inkota katarinze ibiganza. Nti dore nagashwi kagashoshwe gasomye urupfu kareba. Muri uko kuvuma uw'Imana itavumye n'urwishigishi yararusoma
kandi igikenya ntiyumva ihoni nigapfa ntikazandiza kazaba kizize nakayamatwa ari mu rufata umva amahoni muri make numva guzaba wizize icyo gihe kandi nanakwitaga bihemu uhemukiye umuvandimwe baruhanye maze nkanzura ko umuzimu wa Sankara yazimye akabura kizura ubwo amaso yanjye akazama amazi twita marira ariko ntafite icyo nakora kubindiza nyuma y'iminsi 52 hafi amezi abiri warahiriye kuyobora Burkina Faso ya kapiteni Thomas Isidore Sankara intwari dukunda turi benshi maze mfata kanya mbikurikira nkoresheje yakure ariko mvugishije ukuri nk'umwana w'Imana nta kizima nari ntegereje mu musore tunganya imyaka wiyemeje gushyira ubuzima bwe mu nzira z'amakuba ahetse urupfu ngarashakira ha n'icyubahiro biva mu butegetsi nkibona uburyo uje wambaye uje kurahira nabwo naratangaye ntiyampa mwandoreye ka gasore noneho kaje kiyambitse nka Thomas Sankara kanarenzaho igipira cya runigimbwa nkaho kaje kumurika imideli narategereje baguha ijambo ehe kuzi kuvugara natunguwe n'umugabo muto mu maso no mu myaka uvuga gahamye ijambo nk'uhamye intambwe ahatambika maze amagambo yawe akanyahuranya umusokoro nkazunguza umutwe nti uranyemeje gatsinde ma nanyuzwe n'amasezerano haya abaturage ba Burkina Faso ariko nubundi umutima ukanguti na macho yinda uyu ni nk'abandi aje kwiba no kwikirira no gukiza bigusa nkarengaho nti buriya namashagaga yagisora mushuka maze agasuka amagambo asize umunyu ariko ibikorwa byo ntabyo rwose kugusuzugura no kukwanga byakomeye ugitangira kuvuga byanje mu mutwe ku isegonda rya 26 ry'ijambo ryawe mukurahirira kuba perezida w'inziba cyuho wa Burkina Faso aho wagize uti sinje kubabwira imbwirwa ruhame nje kubabwira mu magambo yanjye nyayo amvuye ku ndiba y'umutima akubiyemo ibitekerezo n'ubutumwa mbazaniye ukivuga ibyo nakubisaga twenge ntikagasore burya nakaryogo gatangiye guteka imitwe ariko ntakundireka mbangura amatwe mbere yo gukomeza ariko nakunze ijwi ryawe n'uburyo uvuga utuje ntwarwa n'uburyo utoranya amagambo neza kandi ukamenya kwiba imitima yabubwira ibaza umuntu wahiritse ubutegetsi ari kubwira abaturage ati narebye uburyo ibibazo by'umutekano bidukomereye nitegereza inzara n'ibindi bibazo by'ingutu dufite maze mfata icyemezo cyo gukora ibitemewe n'itegeko nshinga maze ubwo kandi akarenzaho k'icyo bigamije ari ukubikemura no kugarurira ubuzima igihugu uwo twari kumwe yabonye nzunguje umutwe intambike nk'uguhakanya maze ati watujemo ko na Sawuli yavuyemo Pawulo none uyuvuga ukaba utamuzi nta n'ayandi mabiyuzi uramupinga ushingiye kuki niwe wa mbere uhiritse ubutegetsi muri Afrika ahubwo si n'uwanyuma cyangwa icyo wasuzuguye n'imyaka n'amapeti yambaye ku ntugu wa mugani w'inshuti yanjye Jackson Semahoro simbaga mubi rwose naramwumviye amatwi ndayabangura nkutega yombi nkumva ntarangara aho urufaransa rungoye nti agize ngo ikibadi ubwo inshuti yanjye ikambwira neza wakomeje ubumvisha ko wowe nabo ahazaza h'igihugu cyanyu mugiye kuhafata mu biganza numva ni igitekerezo cyiza ariko mba ndoga mabyogo sinakwizeye wakomeje uvuga ko mutatunguwe no guhirika ubutegetsi ko mwari mumaze iminsi mwitegereza ibiba nti ngaho rero sinababwiye utangiye gusubiramo ibyavuzwe na kapiteni Isidore Thomas Sankara nacitsemo intege gake ntangira kwiyoroshya maze mfata agatebe ndarambye ngo nkumve kuko nari nabonye wambaye nkawe no kuvuga mbona ariwe wazutse mu isura nshya ndavuga nti wabona wa muntu agiye kunsubiriramo ubutumwa bwa Sankara reka noneho mwitewe warakomeje uvuga byinshi byiza ukugumuka kwawe wagutuye abavuye mu byabo kubera umutekano muke nageze ku ngingo ariko mvugishije ukuri nari ntaremera neza icyo gihe wakomanze imitima y'abanya Burkina Faso bose bari bafite amarira ku maso maze usoza ibya kudeta wakoze uyitura abanya Burkina Faso bari imbere mu gihugu n'abari hanze yacyo kugeza ubwo nari nkikugaya kuko utihanganisha imiryango yapfuye tariki 30 z'ukwezi kwa 9 muri 2022 na tariki ya mbere n'iya kabiri mu kwezi kwa 10 ubwo hahirikwaga ubutegetsi ngiye kubona mbona urabihanganishije ntangira kuvuga nti nyamara ubanza koko wankomye nako watangiye kunyigarurira ku munota wa 6 w'imbwirwa ruhame yawe urahirira kwigarurira no kwisubiza ahantu hose hafashwe n'ibyihebe gusubiza icyizere abagizweho ingaruka no guteza imbere igihugu ushingiye kuri wowe n'abene gihugu maze uvuga kuzita cyane ku buhinzi ubworozi n'ikoranabuhanga wongeye kuvuga ko ibitambo byose bihari kandi ko bizatangwa ngo Burkina Faso roti ibeho natangiye kubona Sankara muri wowe ariko nkavuga nti buriya ni ukwigana gusa ariko umva k'inyanza bogeza nta Sankara mbonye muri wowe ni ukuri nagukurikiye iminota 12 numva ndanyuzwe
maze nkutega iminsi ariko nari namaze kwemera ko ibyo uvuga bishoboka kandi ko niyo utabigeraho rwose waba yagukurikiye neza yabona ko abazaza nyuma yawe babigeraho plus grande dans la lutte contre le terrorisme. Traore rero mbabarire ndabizi neza ko kuva wagira ku butegetsi ubu ngubu ari bwo umwaka wuzuye ariko ko munshuresha tubamaze kuguhusha bisobanuye ko buri meza ne baba bagomba kuguhirika ari kukarukuka bwa mbere nkimenya ko baguhushije bagiye kuguhirika ku butegetsi nakugiriye impuwe ndavuga nti ubwo bashaka kumuhirika buriya abangamiye inyungu z'abahashyi ndetse n'abarusahurira mu nduru nakurikiraniraga hafi ibikorwa byawe abankurikire jo bundi nabahaye imishinga irindwi ikomeye umaze gukorera abaturage bawe mu gihe kitageze ku mwaka nyamara abandi bibafata imyaka 40 irenga ni nako inshuro zose wagiye urokoka ihirima ry'ubutegetsi nabibabwiraga rwose nubwo ijwi ryanjye ryabaga ryumvikana mikiniga nuba makuru yuko mbere y'iminsi 3 ko twizihiza isabukuru abagome bari baguhiritse yangezeho nyatangariza bumva ikinyarwanda bose maze rero Traore unyemerere iby'ibikorwa byawe mbe mbishyize ku ruhande kubera yuko maze kubivuga kenshi ahubwo mpakanya unanyemerere mbigi uhinduka inyoni nkuhanure ntabwo umuco wacu bitubuza je nous invite à nous unir et à taire certaines querelles dore abanyafrika ntibavuga rumwe ku myitwarire yawe bamwe bagushinja guhubagurika ugahuragura ibigambo wigize inyoza ukigira mukuru cyane aha batavuga ibyo uvuga bo batareba abandi bemera ko uvuga ukuri ariko bakarenzaho kukabya ko bityo nafite ibyago byinshi byo kwicwa nka Sankara mukuru wawe abandi bemeza ko ufite ukuri kandi ko intambara urwana ari yabo kandi ko biteguye kwifatanya nawe bakanarengaho bakavuga ko niyo wapfa bazusa ikivi cyawe maze bati aluta continua havugwa byinshi kuri wowe ariko ubwiba rusoma ari nge wayanditse itakuri nge cuti Traore nubundi uzapfa ntiwavukiye guhoraho nk'umusozi maze rero ntugira ubwoba nunapfa ntuzabugiye bubwa cyangwa bugwari uzabugiye kigabo kandi ahugiye uzahasanga abandi bagabo twemera uzahasanga Rwigema rw'ibisage uzahasanga Colonel Muammar Gaddafi uzahasanga Samora Machel uzahasanga Thomas Isidore Sankara n'inshuti yanjye Salomon Kalushi Mahilangu uzahasanga nabandi aba bazaba baganirira ku muheha n'inkono y'itabi ariko bazaba bavuga ibyuzuye mu bwenge n'ubwema bazaba bitaka birata ubutwari no kwanga gasuzuguro hejuru y'ibihugu byabo n'abaturage bakunda muri ako gatsiko karimo Che Guevara Castro n'izindi ntwari za Afurika bazaca bugufi nk'abaramye imana bishimire ko ibyuya n'amaraso yabo bitapfuye ubusa kuko washibutse ku muzi basize cyokoza mbaye nkuhanuye kare nuhindura ibitekerezo mpatsi ibihugu akagura roho yawe nugera hepfo iyo uzicarana na Gisunzu Obote Omar Bongo Idriss Deby n'ibindi bigwara Afurika yibarutse kandi cyacyuya cyawe cya mbere kizaba cyarabaye imfabusa ariko nanone mwana wa Afurika uracyafite byinshi byo gukora rinda magara yawe urinde n'ay'abanyaburkina faso bakwiringiye n'ibi nashobora kurengera Afurika yose buriya guhushwa kudetesha mu gihe cy'umwaka umwe ntugire ngo biroroshye kandi si urwenya cana maremare buriya ntibararikira bari abatindi muhanganye urangaye banakwirenza rero uko umunsi ukeye ujye ushima Imana ariko kandi wiga ubwenge n'amayera adashyira bizakurinda nubwo wenda muri iyi minsi ukunzwe cyane n'urubyiruko rwa Afurika ariko ntukunzwe na bose kandi si wowe wenyine mu bari ku butegetsi wagerageje kwerekana ko Afurika ikwiye ubwigenge bwuzuye kandi ko idakwiye gukiza abahandi nyamara abana bayo bashonje n'ukuri kose ufite ukuri ariko rero muvandimwe nubona kanya uzavunyishe maze uzasimbukira Kigali mu Rwanda ndabyizeye bazakwakiriza urugwiro maze ubaze uti ariko abo mu burengerazuba kari abagome kandi bakabinyarya zikomeye mwe mukaba murambanye mubana nabo gute bazaguhishurira ko ibyo babizi banakumenera ibanga ry'uko babana nabyo niba wiga uzahavana impamba kandi ntuzagende batakubwiye uko amoko yasenyuye igihugu bakunda ko bityo niba ushaka kubaka icyawe ugomba kumenagura indorerwamo zayo eriga wa mugabo we ikintu utanajyana ku isoko ngo bakigure cyangwa nujya kuburara bakiguhera ideni si ikintu cyo kuguteranya n'abawe ngo ugeraho cyubakiraho maze kimena amaraso nkumene yakabanga iyo ni intwaro abategetsi babaswa bagiye biringira ku musozi kabatenguha ikica benshi barimo nababo ikica bo bayoboraga kandi nabo ntibarokore kugeza no ku miryango yabo hagataho ntuzave mu Rwanda udasuye intwari zacu nubwo zazimye mu bazima ariko zirimo abazimu batazima bityo ntihabura mukongorera akaguha kabanga katuma umucumi iminsi mbere yo gutaha ariko ntuzibagirwe kubwira umukuru w'u Rwanda ko wifuza kwifatanya nawe mu mugambi mwiza wo kugira Afurika nyabagendwa
ku banyafrika bose hatabaye ivangura maze wa mushinga w'isoko rusange aho umunyafrika ajya tatwa ibipapuro by'inzira ubu mushyigikiremo kandi namubaze uko watsinda abajihadiste byoroshye kandi rwose muzatandukane mugambanye bihuriweho ku mugambi karundura wo kurokora y'Afrika yugarijwe n'abanyafrika ubwabo kongeraho matsi bihugu uzatembere henshi ku bicumbi by'intwari za Afrika unaganire n'abandi uhaho ubwenge maze ibyiza uhasanga ubijyane iwawe ibibuhasanze uzasiguba hwituye erega kubaho n'ukubana turabore rero ndabona urupapuro rwa 10 ngiye kurumara nototero rwa 11 sinibagirwe kukubwira kudakwiriye kwirara haraka rwada kitwa messia complex cyangwa se messia syndrome chatte na nakiti cyorizo kaba karwara cyangwa icyorezo menya ka kakashegeshe Paul Biya Denis Asungweso na Yoweri Museveni kaguta kandi ubyumve neza si nkubuza kuramba ku butegetsi ndakubuza kubugundira nta mpinduka zigaragaruza nira abaturage nkaho rwose nubukora neza nushaka kuzamara imyaka ijana ugira ngo se Putin we si mukunda nta nubwo ndumva abadage bamagana ngera Merkel cyangwa se ngabongereza bamagane Elizabeth wa kabiri uherutse gutanga benshi mu bigisha yo demokarasi nabo mbona bakora ibindi icyo banga n'umuntu rwose ubabeshya ko ari kubakorera kandi ntacyo akora maze rero nsozi yibaruho wasanga ari ya nyuma nkwandikiye umwaka utaha ku itariki nk'iyi ukazaba utakiri mu mwuka w'abazima cyangwa utakiri perezida ni nkuri babaje sinzi uko nayakira ariko nabyo birashoboka ibyo ntibigukanga ariko wasanga na Sankara atarazi kuzabaho yarapfuye nyuma uraza na nyuma yawe haza abandi ntibibarutuku cyangwa intumwa ye bakakwivugana utaratana uzagende wemye kandi umwenyura uzamanukana intashyo zanjye kuri Rwigema na Kadafi Sankara na Nyirarumaga umuberere cyane Castro na Diogene kandi ubwo uzabacurangira imiziki myiza ya reggae n'abandi bahanzi bandika ubutumwa bwubaka imitima ubabwira uti kwisaho mvuye biracyakaze habaho ufite ingufu utazifite arahutazwa ariko nanone niba Imana ikomeje kuguhuburame muzasohoza ubutumwa bw'ababatumye nk'uko ino tubiririmba kandi mvuga izabingiro sinasoza ntakubwiye ko nkukunda kandi ibyo nkubwiye bimvuye ku ndiba y'umutima kandi ubwo ntuzacikwe n'ikiganiro cyiza cyane kirata ubwema bw'abanyafurika n'ubutwari bwabo nise Africana niba rurema akomeje kuntiza ubwonko n'uburame nzagitangira ku itariki 26 z'ukwezi kwa 10 muri 2023 kizajya gitambuka aha kuri Nkuye mu Rugye Ive official gikorwe nanjye Ive Nkuye mu Rugye hagataho ariko ikinyarwanda n'ikikugora ntuzabura abagusemurira u Rwanda ni rugari kandi rukomeje kwanda na hafi yawe ntiwabura umuntu urahira ati umusinga kazi byo simbikozwa cyangwa se abagesera batarashyira n'ibindi nk'ibyo bitaka kandi byamamaza ishema duterwa n'ubunyarwanda ni wumva ukora nk'ibyo uzamenya uti no mu misozi igihumbi ngaho rero turawururabeho kandi ntugire umujinya ntunarakari un souffle de vie nouveau donc à tous ces compatriotes affligés par ce conflit. C'est aussi d'envisager un développement endogène en ne comptant que sur nous-mêmes et en essayant de repenser profondément notre agriculture, notre élevage, notre technologie et en interrogeant donc les socles des actions de nos aspirations à la prospérité. Spirit.